inyigisho z'ubuntu ubuntu na nta nyigisho z'ubuntu ubundi ziha muhakane mubeshwe bwa gwana muhakane kiga sinzi nimba vuze ukuri ari ukuri kwizo abantu babavugaho ariko ukuri bigisha naho gusirimba ni ukuririmba kimwe n'abaririmbyi ariko igisirimba ntikivuga mbyumve umurimo ukora umuntu azabikoreramo amakosa gusa abantu babigize inkoni yo gukubitisha abayumve ariko ntibazadushobora abasirimba bose siko basenga ntaho ubukristo bugwana n'umuco ubundi umuntu asabigwa mu rugo ntasabigwa muri sale umwana umukobwa asabigwa mu rugo Dukomeje kubaha ikaze ku biganiro byacu, ibiganiro binyura kuri Kwetu Talanta TV. Twizera ko muri benshi mukomeje kudukurikirana. Uyu munsi rero twatewe iteka ridasanzwe kubana n'umutumirwa benshi bazi, umukozi w'Imana Apostle. Reka tumuhe imbere ko twinjira mu kiganiro nyirizina, tumuhe umwanya yibwire abatamuzi. Murakoze cyane. Ndewe nitwa Desiryayo Freddy, ni umukozi ukorera Imana mu mavuta y'intumwa. Murakoze cyane Aposto. Mutuye murubatse? Ndewe ntuye Nairobi, aho bita Kasarani Mwiki. Ndubatse, ni umugabo ufite umudamu umwe n'abana batanu. Murakoze cyane Aposto Ntezigiye Freddy, ni umuntu umeze gute? Kenshi bajya bavuga ngo umuntu niwe wimenya, wenda dushobora kukuvuga bimwe tukabyibagirwa, ariko mu ncamake Aposto Ntezigiye ni umuntu umeze gute? Ameze uku nyine mu ndoze jyewe ndubo nyine mbabwishye. Murakoze cyane. Wenda dusubiye inyuma gato, mu bwana bwawe ni iki wakundaga? Azanira mu bwana muri iki gihe niba wibuka? Z'ubwana, z'ubwana, z'ubwana nyine, urumva aba ari iby'ubwana gusa. Ndumva ni sawa, ndumva ndacu zobafasha cyane. Yego. Murakoze cyane Aposto Ntezigiye, yakijijwe ryari? Ubuzima bw'imbere yo gukizwa bwari bumeze gute? Ni kenshi mu bwoko bwacu abantu usanga batibuka umunsi bakirijweho. Ese Aposto we yaba yibuka umunsi yakirijweho, yakiriye agakiza? Ndebe nakiriye agakiza, narakijijwe, nakiriye umwami Yesu 1995 kwezi kwa 12 wa gatanu. Umunsi wari kuwa gatanu mu rukerera saa kenda, aho bita mu Mibunda. Mibunda abantu bita mu Gashorero, bahitaga ngo Gashorero kwa Kirimwonga. Aho niho nakirishwa, nakiriye umwami Yesu. Uribuka no munsi n'isaha? Kabisa, nibuka umunsi n'isaha, ari kuwa gatanu saa kenda z'urukerera. Hareruya. Ese imbere yo gukizwa hari ubuzima wari ubayemwo bwa gipagani cyangwa byari bimeze gute imbere yo gukizwa? Urumva nyine umuntu akijijwe aba afite icyo yakize. Mbere yose hari ari igipagani. Urumva nakijijwe nakiriye umwami Yesu kuko ntari mufite icyo gihe. Inyuma yo gukizwa, uwo mukozi w'Imana uyu munsi ukorera Imana nk'intumwa, ubwo rugendo rwagenze gute ku buryo uyu munsi ugeze kuba ukorera Imana nk'intumwa? Urugendo ni rurerure cyane. Mu ncamake urugendo ruja mu bwami bwo mu ijuru ni ukumvira Imana no kubaha Imana. Uburyo ugenda ubaha Imana n'uburyo ugenda uyishaka ni kwikwizera, ni kugenda ukura. Ubuzima bwa Gikristo burakura kimwe n'ubundi buzima bwose. Murakoze cyane. Uyu munsi twashaka nini kuganira ku bayumbe, ariko
mwama murabivuga cyane ko muri abayumbe nubwo nyine mukorera imana nk'intumwa ariko ntibibabuza kuba umuyumbe imbere ko wenda twinjira cyane kuri iryo zina ese ijambo umuyumbe cyangwa abayumbe inkomoko yaryo nirihe ryavuye he akoze cyane kiyumbe ndagikunda ndi nawe ndabyiyumvamo rwose kandi ndagikunda cyane ijambo umuyumbe ni ururimi rw'Igiswahili yitwa mujumbe yakomotse mu Giswahili ariko ara bantu bajana ujumbe wanapeleka ujumbe rero iryo jambo ryavuye mu Giswahili ariko ari ukurujana ubutumwa bwiza wajumbe wa Yesu wajumbe wa habari njema ni ujumbe wana ujumbe bafite ubutumwa ryavuye mu Giswahili rirakoreshwa cyane ndakeka ko ryahereye mu mibunda kandi ndi umunyamibunda niho natangiye kuryumva kera mbere twebwe tutaranatangira gusenga yes none se abayumbe kubera iki kenshi iyo bahamagaye abayumbe ba kenshi usanga bagiranwa n'abantu babyinira Imana abantu basirimba ariko ni gake usanga abantu batwaye ubutumwa babita gutyo iryo zina kubera iki abayumbe bakunze kugaragara cyane mu kubyinira Imana no mu gisirimba narembi kubwiye ni nababivuga n'imvugo za hanze ariko ujumbe cyangwa wajumbe twasanze bariho twe twebwe dutangira kandi mu bariho abasore b'ubu nyine nanje ndi mu bambere singubwe ko natangiye igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na gatanu mu kwezi kwa cumi na kabiri rero ni ukuvuga ngo gusirimba siko kuvuga ngo uyu ni umuyumbe kuna ujumbe wajumbe n'abafite ubutumwa bajanye ubutumwa naho gusirimba ni ukuririmba kimwe n'abaririmbyi gusirimba ni ukuririmba huririmba abaririmbyi huririmba wajumbe buririmba ariko hariho le message aba messenger baba bafite ubutumwa nibo bita rero wajumbe nibaza ko abantu benshi batari babizi kenshi wasanga iyo bahamagaye ngo abayumbe hatambuka abantu bazi kubyina ariko niga ko umuntu ashira mu mutwe ngo abayumbe n'abantu baba batwaye ubutumwa bwiza none se aposto indangagaciro sabo bita abayumbe nizihe bagenderaho bari bakwiye kumera gute murakoze cyane abayumbe uburyo bagomba kumera n'abanyamasengesho n'abantu basenga bavugana n'imana baba bafite ubutumwa bw'umwami Yesu ubutumwa bureba abantu ubutumwa bureba ibihugu ubutumwa bufasha abantu n'isi abo nibo bitwa abanyamasengesho abayumbe buririmba busirimba usirimba ntibabihejwe ariko igisirimba ntikivuga mujumbe mujumbe si igisirimba kuko icyo ni igisirimba ni ijana nyine ya sente baza bayita nyine ko ari igisirimba ariko wajumbe ni abantu mujumbe ni umuntu ufite ubutumwa rero aho batandukaniye n'abaririmbyi n'abasirimbyi n'abataba ibo ndiba bafite ubutumwa twebwe dusenga turirimba dukura dutega amatwi twumva icyo Imana ishaka kuvugana natwe n'icyo ishaka kuvugana n'igihugu n'abavuga ubutumwa bwiza ni wajumbe Imana imushyiraho ijambo mu mutima akajya kubwira abantu aho ni wajumbe sinzi ko ari uko bishaka indangagaciro rero z'ikiyumbe indangagaciro z'umuyumbe ubundi iyo umuntu agutuma uza ugenda usa n'uwo gutuma ubundi indangagaciro z'umuyumbe zakagombye kuba iz'uwamutumye mu kinyamurenge baza baca ngo umugani nawe babwiye ubushize
kuko akanwa nakanje ari ku jambo n'igiwantu donge rero niba ushaka gushitsa ubutumwa bwo gutuma ugomba kugira indangagaciro indangagaciro zakiyumve zose nuvuga ngo hafi ya zose ni gikristo ni za kristo kuko dufite ubutumwa bwa kristo tuba dufite ubutumwa buva kuri kristo rero no kuvuga ngo indangagaciro zakiyumve ni mu kristo gusa bafite ibyo baba bisangije bagomba gukora ikintu cy'ambere bagomba gukora ni ibikorwa barasenga n'abantu bagaragaraho amasengesho fata umwanya munini wo gusenga kuko gusenga ni ukuganira n'Imana ni nzira yo gusenga niyo nzira yo kuganira n'Imana nzira ya kabiri ni ugusoma ijambo ry'Imana bafite ibyanditswe byera kuko abahanuzi benshi wajumbe benshi turabafite nibo banditse Bibiliya ubuhanuzi bwinshi nubwo abayumbe nibwanditse muri Bibiliya n'iryo jambo n'ubu dufite nukuvuga ngo rero barasoma asoma ijambo ry'Imana kuko ubutumwa cyangwa se ubuhanuzi butuzuzanya na Bibiliya si ubutumwa buturuka ku Mana uvuga ngo ubutumwa bw'Imana guzuzanwa n'ijambo ry'Imana uvuga ngo rero umunyamasengesho nyawe ukuri arangwa cyangwa se agaragara mu gusenga no gusoma ijambo ry'Imana gukunda gusenga gukunda gusoma ijambo ry'Imana ibyo ni umwihariko wabo ikindi basangiye n'abakristo ni imyitwarire yabo kuko bakijijwe ari abakristo bafite imyitwarire ya gikristo bafite imyitwarire ya gikristo n'abakristo n'abantu barangwa n'ubukristo na Yesu wenyine yavuze ngo se niki kizabantamuze kizadutandukanya abafarisayo babamubaza arababwira ngo muzabatandukanya kubw'imirimo ya matendo ya ibyo bakora abanje bazagaragara mu bikorwa byabo imirimo yabo ni myiza ariko batari abakristo ibikorwa byabo ni bibi igiti cyose kigaragazwa n'imbuto zacu ubundi igiti iki kimenyekanisha n'imbuto kera rero imbuto za gikristo imbuto z'abihanye imbuto z'abemera Imana izo ni indangagaciro mu kiyumbe ndakeka ko ari nk'uko muri maki murakoze cyane apostol hari ikintu gikunze kugaragara iyo babahamagaye wenda nko kuri rutari gusenga bakavuga ngo basenge umwanya wo gusenga bagashiramo igisirimba ese birashoboka ko umuntu yasenga mu gisirimba atari kuvuga amagambo gusenga mu gisirimba yego gose umuntu arashobora gusenga akoresheje igisirimba umuntu arashobora gusenga akoresheje indirimbo umuntu arashobora gusenga akoresheje ruga umuntu arashobora gusenga avuga amagambo umuntu arashobora gusenga acecetse ndarwirisoka cyangwa amagambo umuntu arashobora gusenga apfukamye umuntu arashobora gusenga agenda umuntu arashobora gusenga aryamye uburyo bwose bwo gusenga uburyo bwo gusenga ni bwinshi ko Paul yavuze ngo musengeshe umwuka uburyo bwose bwo gusenga ni ukuvuga ngo uburyo bwo gusenga ni bwinshi cyane hari abavuga ko wenda bihishe inyuma y'igisirimba kubera ko nta masengesho menshi baba bafite ibyo bavuga wiki gusa abasirimba bose siko basenga kandi amasengesho ubundi aragaragara umunyamasengesho ahita amugaragaraho ni ukuvuga ngo ikintu uvamo kikugaragaraho tituza tuja gusenga hariya kuri rutari hariya kuri rutari tuba tubwiye gupresenta icyo turico tuba tubwiye gukora icyo dusanzwemo rero ni ukuvuga ngo usenga nanone niyo yaririmba umubona ko arimo asenga niba arimo asenga nanone agaragara neza ko ari umunyamasengesho rero kubatandukanya biroroshe cyane ni ibintu byoroshe barisobanura birasobanuka birasobanutse umuntu arashobora kuba kwihisha mu ndirimbo se mbyumva n'utari we wo yihishamo ariko umunyamasengesho yosengera mu ndirimbo yosengera mu gisirimba bigakunda cyane
kandi si si muri sabiki gihe babikoze tubisanga no muri bibiliya biri muri bibiliya Dawudi yasengaga aririmba Elisa yaramubajije ubuhanuzi asaba ko bazana abacuranzi bacuranga asenga acuranga aganira n'Imana rero urashobora kuganira n'Imana mu ncurango urashobora kuganira n'Imana uririmba umunyamasengesho we nyawe ntawe tusengera tanahato kumvira Imana murakoze cyane murakoze cyane apostol hamaze iminsi yagaragara imyitwarire iyo ba bavuga ko abayumbe bafite mugihe baba bari kubyinira Imana ugasanga hari abashinga maheneka babare kubivuga gutyo hari abakenyera ibitenge ese iriya myitwarire ugasanga abantu benshi barakritika iriya myitwarire wowe uyivugaho iki nk'umushumba w'itorero imyitwarire yose nange umurimo ukora mundaza ukorera mu makosa gusa abantu babigize ingone yo gukuritisha abayumve ariko nti bazatushobora ibyo twabonye ibyo tuzi n'ibyo turimo tibo kubitisha abantu kosa yabaye mu kiyumbe muzukuri kunezerwa ukishima ibyo ukoreshejwe n'umwuka biba bigaragazwa n'umwuka nawe ibyo ukoreshejwe amarangamutima bigaragara mu gukora amarangamutima ibyo ukoresheje novuga ibintu bijanye ngo gusetsa abantu navyo nibyo gusetsa abantu rero imyitwarire myiza bibiri iravuga ngo mwihagaciro kabakozi b'Imana bagabura ibyacyo rero mu gihe cyose ufite icyo Kristo yagushizemo wihagaciro ugerageza gukorera kiasi mugano w'abaswahili ugerageza gukora ibintu bishimwa n'Imana ndetse bishobora gushimwa n'abantu kubera ko ikitagaragara neza cyo utanga message ubundi message y'umuntu message iteka ryose ibifite teni ibifite uniform uniform rero itameze neza habe na message ti yakiko icyo ni kimwe cyakabiri umuntu wese ufite ubutumwa agira uko abanza kuvuga agira amagambo ama expression nonge expression zibaye zibi nanone bwa butumwa yarafite tibugera nico gihe bavuga ngo iyo utafite ubwenge habe niyo ufite ubutumwa bwiza urabwica habe n'Imana irakwihakana kubera ko utakoresheje ubwenge hari ubwenge bw'ubumana butuma ugeza message yawe aho igomba kugera hakaba rero n'imyambarire yawe ituma utanga message yawe ikagera aho igomba kugera ibiherekeza rero ijambo nibyo bibiliya yita rero ngo wihagaciro kumukozi w'Imana ugabura ibyima murakoze cyane yego murakoze cyane ese iyo bigenze gutyo hakaba umwambaro cyangwa uniform nko kwabivuze utameze neza muri ya mwanya tuba tuzi ko hari abashumba bari mu itorero biriya bintu bakwiye kubijera gute iyo bibaye mu itorero tuba tuzi ko haba hicaye abashumba imbere kandi baba bajejwe gukontrola ibera mu rusengero iteka ryose ikosa ryabaye rirakosogwa icyo nemeraho ari umushumba w'itorero cyangwa se ari umuyobozi w'itorero ategezwe kubikosora arabikosora aratanga imbanuro ndetse agahana agatesha yes murakoze cyane tugiye gato mu giterane mumaze mu minsi mubwiriza c'abayumbe hariya mu itorero rya Prime hari message zagiye zigaruka ku byerekeye abanyabuntu ese izi nyigisho z'ubuntu mwebwe muziha ubuye busobanuro ubuntu ni iki kuri mwebwe murakoze cyane iki ni ikigo kirekire kubera impamvu z'ubuyobe bukomeye buriho ariko munca make kubera ko wamaje mu buryo bw'amatsiko gusa yo kubaza nari twari gusoma cyane ibyanditswe inyigisho z'ubuntu ubuntu na nta nyigisho z'ubuntu ubundi zihaba haba inyigisho za Kristo
Kristo niwe nyirubuntu. Kristo ni ufite ubuntu. Nta nyigisho z'ubuntu zibaho. Hariho inyigisho za Kristo. Hariho ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ubutumwa bwiza bwa Kristo ni inkuru ya Kristo. Muri iyo nkuru ya Kristo irimo urukundo, irimo ubwo buntu bufite urukundo, bufite imbabazi, bufite impuhwe, bufite kubabarira. Imbabazi nabivuze. Urukundo, impuhwe, kubabarira. Muri ibyo byose birimo icyo bita amategeko, birimo icyo bita kumvira. Ni ukuvuga ngo icyo twigisha twe, twigisha urukundo rw'Imana. Muri urwo rukundo rw'Imana nibwo buntu. Ntabwo nta nyigisho z'ubuntu zibaho, ntazo kabisa. Iki ni ikinyoma cyambaye ubusa. Hariho inyigisho za Kristo, hari inyigisho za Kristo. Ni Kristo, ubwami bw'Imana. Kristo yaje avuga ubwami bw'Imana. Izo ni inyigisho za Kristo. Kristo ubwiwe ni urukundo, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, zatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Ni urukundo. Ubutumwa bwiza rero ni Kristo. Kristo rero nta nyigisho z'ubuntu zibaho. Kwigisha Kristo ni ukuvuga urukundo rwe. Kandi mu rukundo rwa Kristo, mu gukunda Imana, mu gukunda Kristo, ni ukumvira amategeko. Aho urukundo rushingiye, Yesu abivuga wenyine, kandi isome na none kuko mubizanye, nsome ako konyine basi. N'ibindi mwabisoma nta kibazo. Yohana ibice 14 umurongo wa 21 haravuga ngo ufite amategeko yanjye akayitondera ni unkunda, kandi unkunda azakundwa na Data, nanje nzamukunda mwiyereke. 23 Yesu arabasubiza ati, umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na Data azamukunda, tuzaza aho ari tugumane nawe. Ariko utankunda ntiyitondera amagambo yanjye. Kandi iryo jambo mwumvise si ryanjye, ahubwo ni irya Data wantumye. Kuvuga ngo rero ubuntu babugize nk'ijambo, ntabwo ubundi ari ijambo, ahubwo amategeko niyo ari mu ijambo. Amategeko y'Imana, urukundo rw'Imana, urukundo rw'Umwami Yesu. Rero twigisha ijambo ry'Imana, ntabwo twigisha ubuntu. Nta butumwa bw'ubuntu. Yesu ubutumwa yavuze muri Luka azuka, hari ubutumwa yasize avuze 24 umurongo wa 44 nsome mukare arebuke yakugeza kuri 46 aravuga ngo, maze arababwira ati, aya ni amagambo nababwira nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri nje byose mu mategeko ya Mose n'ibyahanuwe n'ibyazaburi bikwiye gusohora, maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati, niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiye kubwibwa amahanga yose mu izina rye, bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo b'ibyo, bivuga ngo ubutumwa Yesu yadusigiye nubwo yabwiye intumwa rekomandasiyo yababwiye, yababwiye mugende mubwire amahanga ubutumwa bwo kwihana no kubabarirwa ibyaha. Ariko nta buntu yabatumye, nta rekomandasiyo y'ubuntu iba muri Bibiliya. Iby'amategeko Yesu yarabisohoje, ibya zaburi n'iby'ubuhanuzi Yesu yarabisohoje. Rero bavandimwe bene Data, ikinyoma mbasabe muhakane, mubeshwe gwana muhakane kigabo, mufate Bibiliya musome, bazaba basomera mudagira amaso yo gusoma, mwumve ubutumwa bwiza. Yesu Kristo atanga rekomandasiyo y'ubutumwa bwiza, haho na hamwe dusanga muri Bibiliya yigeze ababwira ngo baje kuvugwa
ubuntu yarababwiye mugende mubwira abantu ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza ni ubwami bw'Imana. Muri ubwo bwami bw'Imana ni ukwihana no kubabarirwa. Yes, ni ukwihana no kubabarirwa, ni ugutesha abantu kuva mu kureka ibyaha, ni ukubabwira ngo bave mu byaha baje mu gakiza. Rero ibi ni ibinyoma, iyi ni mekanisme de defense y'abanebwe, y'abantu bananiwe. Bananiwe ni kanisa, yananiwe ni kanisa, bajya bamaze kunanirwa n'iby'ikanisa, kananirwa kuba mu muryango wa Gikristo urimwo amategeko, urimwo wenda amabwiriza. Kandi umuntu wese w'Imana aroroha, nta muntu urimo umwuka w'Imana utoroha, aza abana n'abeza akabana n'ababi kuko arurusha, arurushe cyane, ari novuga gute, arurushe abana. Dawudi yabanye na Sawuli, abana na Sawuli, Sawuli umupagani wa umwica, umunyamasengesho cyangwa umukozi w'Imana umukristo tawatoba. Rero bano bananiwe no kugendera ku murongo w'amakanisa, kugendera ku murongo w'ijambo ry'Imana, nibo barimo bitwaza ibintu byitwa ubuntu. Nta rekomandasiyo nimwe muri Bibiliya dufite uhereye ubutumwa bwa mu isezerano rya kera ukageza mu isezerano rishya, nta rekomandasiyo dutuma ngo tuje kuvuga ubuntu. Rekomandasiyo dutuma ni ukuja kuvuga ubwami bw'Imana. Kandi ubwo bwami bw'Imana Petero yarabuvuze ngo buvuge, baravuga ngo ni gute twubona iyo mpano y'Imana, arabwira ni ukwihana ibyaha no kubabara. Yes, ni ugutesha abantu gukora ibyaha. Yes, ubwo butumwa bwiza, ubwo bundi butumwa ntitubuzi, ntitubwemera. Murakoze cyane. Bavuga ko twababariwe rimwe rizima, nta mpamvu yo gusaba imbabazi duhamagara amaraso ya Yesu. Ibi byo Bibiliya bivuga wiki aposto? Rero ibyo bavuga byinshi, sinzi nimba bavuze ukuri ari ukuri kw'ibyo abantu babavugaho ari kukuri bigisha cyangwa ari byo ari kukuri bafasha. Nzi ukuri Bibiliya nabwiye kugeza none bibi itorero ry'Imana Yesu azagishira rigera ritagira umukanyari cyangwa ikizinga. Kwihana ndababaza, niba ubuzima bw'umwuka butandura ubw'umubiri bwo bwandura gute? Umuntu yandujwe n'ikibundi kuva kera, umuntu yatandukanyijwe n'Imana n'iki? Imana ntiyari yari. Imana yaremye umuntu imurema ntacyo yamuremanye. Adamu na Eva ibashira mu ngobyi ya Edeni, yabashize mu ngobyi ya Edeni ntacyaha bafite, ntibari bafite icyaha gituma batagumanye uko kwe, baciye ku mategeko y'Imana. Nimba Bibiliya itubuza gusambana, nusambana wasa wakosha ugomba gusaba imbabazi. Ariko ndi wosambana ngo Yesu yarakubabariye rimwe yabikuyeho, ntibyavuyeho. Iyo yabikuraho aba yarabyishyize biba bikibaho. Yes, ubundi gukizwa ni mu mutima, si hanze, ni mu bugingo bw'umuntu, ni ku muntu. Iyo twakira umwuka wera yicira kamere muri twe, yicira ibyaha muri twe, umuntu agakiza agakira ibyaha biri hanze biko nakora icyaha. Tibivuga ngo yarababariwe rimwe ngo tiga ati azopfa azosha. Rero mu by'ukuri icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa. Amategeko arahari y'Imana, uyarengaho avuye mu gakiza agiye mu rupfu. Ikigenga ab'Imana kirahari, hariho umurongo, hariho amabwiriza, hariho amategeko y'abana b'Imana. Hariho umuco, hariho imbuto z'umwuka. Utari zirimo ntawufite. Bibiliya iravuga mu Baroma, avuga ngo udafite umwuka wa Kristo ngo ntabaruwe. Yes, bivuga ngo ufite umwuka wa Kristo aririnda nk'uko Kristo yirinze.
ufite umwuka wa Kristo ari mu byiza ntari mu bibi ufite umwuka umutima w'umwuka ari mu bugingo n'amahoro ariko ufite umutima wa kamere ari mu rupfu kuko umutima wa kamere uzana urupfu hari ikintu bakunze kuvuga ngo Yesu azurindaza nta muntu urubahiriza ayo mategeko wenda abandi bavuga kuvuga ngo kuyubahiriza nta muntu wabishobora bagahita bavuga yuko tuzaja mu ijuru kubera ubuntu amategeko ntawashobora kuyubahiriza nivyo nababwiye ngo abadasoma bibiliya bazabahenda ariko abasoma bibiliya bazi neza ko hari imbaraga zima kubakishijwe bari mu mwuka wa Kristo bari mu imbaraga zima Paulo yaravuze ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga yes iryo jambo bari ta titwishoboza kubwacu ariko dushobozwa na Kristo n'umwuka wera umwuka wera yaje gutsinda bisi yaje gutsinda isi yaje kunesha Satani Kristo yaje kunesha Satani rero n'ukuvuga ngo hari imbaraga kubemera Kristo batsinda uyu mubiri bagatsinda Satani bakabishobora barashobozwa na Kristo barahara bakiranutse gose barahara barabesha abatazi baranabesha abataribo ariko abaribo bari yizineza baratunganira Imana bashimwa n'Imana Imana irabarata abimana yarase kubera iki batari mu mubiri turabafite abimana irata yarase bayo yarase ba Enoki irabemera ba Aburahamu bari bafite umubiri bari batuye mu isi birashoboka cyane n'ubu barahari abera bo b'Imana barahari n'ubu barahari Imana irabafite irabafite buzuye gukiranuka buzuye guhesha Imana icubahiro bahimbaza Imana bahagaze mu kuri ku ijambo ry'Imana yes bakiranuka gose kuko babishobozwa na Kristo uri muri bo yego murakoze cyane apostola kandi kantu mwavuze muri kuvuga ubutumwa wenda abantu batumvise neza yuko abategura ibitaramo amakonsert ari nk'ubucuruzi ariko bahita bavuga ngo hari n'abakozi b'Imana bacuruza ubuhanuzi bagira gute mbese nimubona yuko muri aya makonsert harimwo ivuga butumwa murakoze cyane ibintu byabaye ibindi